Imana irashaka kumenya uyu munsi. Imana iguha ibyo ukeneye byose. Reka dusome mu Filipi igice cya 4:19. Kandi Imana yanjye izaguha ibyo ukeneye byose ikurikije ubutunzi bwe mu cyubahiro muri Kristo Yesu. Rimwe na rimwe amadini ashobora gutuma wumva yuko ari bibi guhabwa imigisha y'amafaranga no kuba umutunzi w'ibintu by'uburyo butari bumwe hano ku isi. Ariko Dawidi yaravuze ati, Imana yishimira iterambere ry'umugaragu wayo. Imana ijya inezerwa iyo ubona abantu yaremye babayeho neza kandi bishimye. Niwo mugambi we ko buri muntu aba atekanye kandi afite ibyo akeneye byose mu mibereho ye. Ubukene n'ibibazo byose abantu bahura nabyo n'umugambi wa Satani. Imana ijya inezezwa no kubona uguwe neza ndetse no kukubona ugenda utera imbere, ujya imbere mu buzima bwawe. Ijambo ry'Imana ritubwira yuko Imana izatumara ubukene bwacu bwose nk'uko ubutunzi bw'ubwiza bwayo buri muri Kristo Yesu. Ntabwo Imana ivuga yuko uzagira ubutunzi bitewe n'impano zawe zo gushakisha amafaranga, cyangwa se bitewe n'amashuri menshi wize, cyangwa se niba sobuja gukunda, cyangwa niba ibihe by'ubukungu ari byiza, cyangwa niba ufite inshuti nziza. Ntabwo ugira ubuzima bwiza bitewe n'ibyo ufite, ahubwo ni ukubera ibyo Kristo afite. Inkuru nziza ku bizera ni uko Imana itunze byose. Niba Yesu adafite ibyo ukeneye, humura ashobora no kubirema bigahita bikugeraho nonaha. Umugisha Imana itanga uzana ubukire kandi nta mubabaro yongeraho. Kugira ngo rero uhabwe uwo mugisha w'ubukire buturuka ku Mana, urasabwa guca bugufi hanyuma ugasaba Imana imbabazi aho umutima wawe urimo kugucira urubanza. Nubwo tuvuga ku migisha y'ubutunzi ituruka ku Mana, ntabwo yaguha ubwo butunzi utari mu ruhande rwayo. Ca bugufi rero uyisaba imbabazi, kandi nituvuga yuko ari nta cyaha dufite tuba twishuka kubera yuko nta kuri kuba muri twe. Ariko kandi nitubyatura hanyuma tukabireka, Imana izatubarira kandi tweze ibyaha byacu. Dusenge. Data, urakoze kuri Imana ihambaye kandi ukaba uri n'Imana yihagije. Ushobora byose kandi nta kintu na kimwe kijya kikunanira. Ibitariho uyu munsi ushobora kubireba bigahita biboneka mu kanya nk'ako guhumbya. Urakoze ko wishimiye kunteza imbere no kumva ibyo nkeneye byose nk'uko ubutunzi bwawe buri. Nizera ko ushobora gukingura imiryango twebwe abana b'abantu tudashobora gukingura, ndetse no gutuma duhirwa kuri wowe nubwo tutabikwiriye. Mbabarira ibyaha byanjye byose kandi unyishoboza guhora ngukiranukira uko bukeye n'uko bwije, kugira ngo nzajye mbasha kubona ku migisha yawe, mu izina rya Yesu, amena. Ubu butumwa mwabuteguriwe kandi mwabugezwagaho na Nibintije Evangelical Ministries International, ariyo magambo ahinnye izwi nka NEMI. Mwatwandikira kandi kuri email yacu ariyo nemevangelisme@yahoo.com, cyangwa se nanone mukatwandikira kuri WhatsApp ukoresheje ikimenyetso cyo guteranya 141 232 655 34.